Ibihe byiza abakunzi b'umuryango TV Gendi Joseph wakuzwe umuremyi ndi kumwe na mugenzi wanjye Karegeya Jean Baptiste Omar. Yego. Azengitsirike. Yego nibyo rwose ngombwa. Karege ibihe byiza. Namwe twifuriza intangiriro nziza z'umwaka ibyo murimo ibyo muri gukora byose bizabahire. Uyu mwaka nawe uri kwihuta warangiye. Ejo ndi twama kwa 12. Yego. Umwaka utangiranye nabi n'amahoteli. Mwaka natwe dutangiye duparitse nabi. Yego. Ngira ngo Nyarwaya wa musaza wa Burera. Wa musaza wakigiwe nabo mu biturika. Afashwe nabo mu biturika. Yarwaye ubundi. N'abandi numva hari nabo nigeze kumva ngo niba ari umuriro wa Pentecote. Nabo ngo banze kwikingira barabafata umanza ngo bamutera urushinge yambaye ipingu. Byaravuzwe Kayonza, Ngororero, Ruhango na Gicumbi. Ese kuki abantu bari kwanga urukingo? Kuki ruri kubatera impungenge? Kuki batari kurufata? Ku bushake? Ese COVID abantu barayisobanukiye bose kimwe? Ari leta, ari abantu, umwe yumva kimwe. Uko leta yumva niko abaturage bayumva. Ingamba leta ishyiraho tuzigiramo uruhe ruhare? Yego. Ni izacu, ni izayo tugomba kubahiriza twapfa twakira. Kandi none leta centrale abashyira mu bikorwa igitifu umurenge name w'akarere nabo tuba twabyumviye rimwe. Ibihano by'Iburera ntago bisa n'iby'ikirehe, ntago bisa n'ibyanyamagabe ari cyo gihe. Urukanyamagabe ni Gatare bashyizeho kuguma mu rugo. Ariko gitifu yewe bagagendana. Ubundi ntago amabwiriza abayandi. Dukomeze utubari iyo dufunga saa 2 butiki igasifunga saa 3 transport ikarangira saa 4 niki donc izo Minisitiri wa Siporo udaheruka kuri stade ati imikino irafunze. Yego. Nyamara yaza kujya yari gusanga abari muri stade bari munsi cyane bari mu isoko mu Gasarenda. Bari munsi bari kwa Mutangana cyangwa Ikabuga cyangwa Niboye. Bari munsi mu isoko rya Karabaye. Yego. Abambuka Petite Barriere i Rubavu bipimisha igipimo cyabo kimara iminsi 14. Uwani Kigali na amasaha 72 iminsi 3. Abanyarwanda bose ni bamwe. Muri makeya abaturage cyangwa se rubanda uburyo ibona ingamba n'uburyo leta irwanyamo COVID babivugaho kimwe. Babivugaho iki? Ese amande ya COVID dufite auditeur general. Amande ya COVID auditeur general ajya muri kayi gitoroshi acungwa nani? Acungwaho nani? Ukingiza umwana w'imbasa yinuba, ukingiza umwana we kokorishi yinuba, ukingiza ituntu yinuba, oya natwe bakuru ka hepatite ugenda wiruka. Baragutera ukige. Nta naho usinya. Ariko ibigiye ibintu sibyo. Kuki inkingo za COVID, kuki COVID ikigaragara abantu batayivuzeho rumwe na leta? Icyakabiri noneho muri kano gace dutuyemo. Ese ifashwe kimwe muri Kongo, Uganda, u Rwanda, Tanzania, i Burundi. Twe bikenyeri bitwe dupfa vuba. Oya nitwe dukunzwe na leta. Leta y'u Rwanda nikunda abaturage kurushaho handi. Niko mbyumva. Ibi rero ese ni yihe message niba tuvuga ko mu bipimo by'iminsi 2 ishize bavuga ko miliyoni zirenga 7 zimaze kwikingiza doze ya mbere. Zimaze kwikingiza doze ya mbere. Eshanu zikingije doze zombi. Abarenga 200,000 bafashe niya gatatu yo gushimangira. Ariko turacyabona hoteli zifunga ko zakiriye abadakigiye. Yego. Ibi bigande bibarirwa mu zihe miliyoni zigacibwa amande zifunze. Tugiye kugaruka tureba abaturage kwanga urukingo nihe message batanze. Ntabwo ari kwanga ko muteri kuko so kwigomeka benshi barazifata ariko shingo upande mu giswahili bavuga ngo shingo upande a contre cœur. Ejo bundi nagiye ahantu hari ku gisimenti muri ya zone y'utubari umuntu numva ari guhamagara mugenzi we wari za Butare abwira yewe erega gahunda ihari buri kaboko n'inshinge 5 none zamara kuba 10 bakimuka bakajya ku matako.
no bivuga ngo buri kaboko bazagakingira gatanu kandi yarazifashe revera so habu tubarise kareye yabugishiranye mbonera cy'umujyi wa Kigali urumva naho yaraparitse ariko hari ku manywa yari umuntu wibereye mu kazi abwira mugenzi ati maze gufata 3 ariko bavuga ko rukigo na nijoro biragoye kumenya icyakwishe niba ari uruyama cyangwa urukigo urumva gukingira umuntu muzima waje agenda twari tumenyeye kujya gukingiza uduhinja n'abana tugahinda umuriro ariko ukingiye umuntu muzima asubiye mu kazi aratashye arineguye ariyakiriye aranisezereye bamuhaye agashingura cuku aratashye uramenya yishwe n'uruyama yishwe n'agahiye agasembuye ariko ntuzangira ngo Nyarwaya nyuma twabonye amakuru avuga ko yagiye mu bitaro kandi Nyarwaya bamusanze ari soba nta cyoza ari yifitiye nibyo niba abanza urukingo abarenga ku ngamba ukurikije uko indwara ivugwa bivuga ko abantu indwara bafite mu mutwe niyo leta ifite mu nyandiko zayo ntabwo ari zimwe habuzemo itemeri zihuza ariko bagendera ku bifatika byonyine niyo unarebye uburyo bihindagurika reka nkubwire covid ikiza iyo wavugaga wagaragaza ibimenyetso bahitaga bashaka abo mwahuye bose mwese bakabajyana muri karantene bakabagaburira mugakora ka siporo mukota akazuba siko byatangiye centre numva hari n'abagicumbi kwasiteri nk'umunani zabajyanye Kabgayi burakeye bakabambika igisaha bati murwarire mu rugo babanje kuvuga ati murwarire mu rugo ariko urwarire mu rugo akajya muri butike izo mpinduka za buri kanya abantu barazumva ubundi iyo ibintu birimo akajagari kamvuge gutyo urushisha nyine ugorora imvugo ntabwo banze urukingo bararufata ariko ntibarwumva ntabwo ari akajagari kuvaho covid yahereye kuvaho covid yahereye buri muntu yahise yitiza yigiriye yego ubundi covid yaje ari indwara par rapport y'imbaraga afite yaje ari indwara n'ahandi hose twumvaga ko abo mu bikorwa by'ubuzima bari mu kazi yego kuri malaria niko bigenda malnutrition niko bigenda ariko kuri covid abo mu nzego z'ubuzima rwose ijambo ni mikoro zabo barazifunze bahirutse ubutegetsi sendo bose zihirika ubutegetsi bwo mu buzima rwose ntabwo ushobora gufata indwara ngo uyise indwara sibyo yenda ari basankara bateye ushobora kumva umupolisi n'igisirikare hari kera cyangwa indwara ntabwo nigeze numvamo igisirikare oya igisirikare cyari cecekeye nkuko gisanzwe ntabwo kivuga ariko kirakora batuvumbura agatangaza tugiye derigado batuvumburira aka ngaka gakeya na M23 iterane bahame Hassan wavuze iby'ibisasu biri mu biti akiri meya ambere haravuga ibiturika sibyo ako covid reba nka polisi muri covid yaramenyekanye cyane yakinnye byinshi cyane sibyo reba inzego zibanze buriya indwara iyo udepurashije ikintu niba wakise indwara basivuga ati dufite unit ya polisi yize ubuganga igiye gufatanya na Minisante gufatanya na Minisante ni gufatanya n'abaganga pana Minisante yonyine n'abaganga sibyo dufite unit yize by'ubuganga igiye gufatanya n'abaganga niyo muzabona muri stade niyo muzabona mu makwasteri bagira abantu ngo mu makwasteri mu centre de quarantaine niyo igisirikare bambara uniform bakajya gusiramura bambara uniform bakajya kubaga ibibari sibyo ibyo byari kugira uruvugiro umuntu wafatwaga mu minsi ya mbere urabyibuka urugo rwe rwabaga ruriho izihe modoka nyinshi na RCS yarazaga muri quartier RCS narayiboneye sibyo hazaga gitifu w'umurenge agira imodoka bwabajirijwe n'akagari ufite moto sibyo na mudugudu ufite gararaho agakoni na telefone sibyo hakaba ribu hakaba polisi hakaba igisirikare hakaba meya hakaba NSS hakaba immigration rero n'uwamagereza
imodoka ya gereza narayiboneye kuri urwo rugo habaga hari abantu 10 bakagota abaturage barareba eske iyo ritime twari kwibasha gukomeza kugeza ryashoboka bitese na karantene niba byashobokaga karantene batangiye kujya babajyana bakabagaburira aho bajyanye kinihira ngo bakajya babaha ibiryo byahoze ntago mvuga ngo byagaze niko bavugaga ariko byabaga ari ibyarengeje amasaha bivuye kuri Nyirangarama amasambusa amazi iminsi 3 begera basanga nibyo nibigaze batapfa kubibona ubundi no kwica abantu ushyizaho ibikoresho byose bakitekera bafiki abantu bakabona nicyo bahugira nta soko ritanzwe ariko nta soko ritanzwe ifaranga rya leta siriya hagomba gutanga isoko bagapigana babitekere isoko rigomba gutanga ndetse ntabwo uzana kuri gereza ko no gusharija telefone hari watsindiye isoko kandi ni wowe nguwo n'ubundi utanga ibiryo hano mageragere kuri gate aho usiga telefone aho usiga imodoka rya soko hari waritsindiye sinongera hadatanzwe isoko narindungurutse abakuru bakuri bumva nuko rero urumva niba urugo itangiye gutyo inkuru ya mbere yahise kuri RBA harimo umuzungu w'umudage ari Kanyinya yego hango giye nuvaga nta kibazo mfite ngo nta kibazo mfite iyo ni message ya mbere yego iratambutse natwe abaturage turi kureba turakingiranye abarundi bari mu kazi abatanzania bari mu kazi abanyekongo bari mu kazi n'ubundi buzima busanzwe barasabana barasangira ku muhe yedi ibyo byakwanduza n'ibituntu yego ariko byibuze uhinga arahinga twebwe dufunga icyo ari cyo cyose chantier zirafunze nk'iburayi abayede n'abafundi barataha nk'iburayi ese mu ngo zacu harimo iki bavuga izacu ziburayi cyangwa iziburayi leta yazanaga ibiryo ikabicisha mu idirishya niba abantu bagumye mu rugo hano twari dukeneye kurema amasoko harimo iki none ntacyo byasanze ku Kigali uhagera umutaximen wahura n'umukobwa w'imico myiza udoda mu isoko mukabana mwana savinga neza mukaba mwakubaka n'akazu mugashinga urwo mukabyara n'abana ari umugore ntari busubire ku isoko na tagisi ntiri busubire mu muhanda ibaze nawe ariko hakabamo n'amatandukaniro nari mvuze nari nkomoje ku mashantier hari igihe cyaguma mu rugo bavuze ati mashantier arahagaze ariko hari chantier zakoraga ya indi ya mamba y'abashinwa muri Nyiramugengeri yarakoraga ngira ngo ku bitaro bya Kanombe hari inzu yahubakwaga hanyuma mu muhanda hano twarababonaga na bya byumba by'amashuri chantier zarakoraga izitarakoraga n'iza privé none ukibaza ngo icyo cyago kirareba umuntu wagiye gupagasa akorera bingahe kuri chantier y'umuprivé ariko kuri chantier ya runaka urumva ibyo birashoboka sibyo icyo kiratambutse turi mu rugo tukavamo ejo bundi bakongeza ejo bundi bikagira ejo bundi bakongeza dukeneramo dusonzeramo baragiye babwira amabanki ngo nasonera abantu inguzanyo banyuze icyo zakoze zafashe y'amezi utishyuye ziyongera ku nguzanyo ziyabarira inyungu zongera n'igihe cyo kwishyura ukuvuga niyo dohore batanze oya nta dohore nta mahano dohore kongera igihe kongerera igihe cyo kwishyura bongereye igihe n'amafaranga ariyongera kuko nabyo utishyuye barayabariye icyo kivaho yego turatambuka uko iminsi ishira bagupima uranduye za modoka zitangira zarabuze sase twarabaye hari haragiyemo n'iza statistique zimwe z'ubururu umuntu agahita afata akamuta akitahira cyane genda ugira utya sibyo bigenda bigabanya umuriro hari bitarashobokaga sibyo uraza stade n'amafaranga n'amaje imodoka irazengurutse murafashwe muraye stade biriya ntago ari ni ibihano ni toca icarubozo se ni icarubozo kubera iki none se kurara stade habamo uburiri ashwe ntabuhaba none se wakoze iki cyaha gifungirwa ashwe ntabyo
ariko nayo si gereza n'ubundi nyine none se umubaje n'ubundi avuga ati si Ni iki gereza se? ntabwo ari igifungo gereza ze nuko gereza ni bavuga polisi yavuga ko ari ukwigisha kugira ngo bakwigishe Aha. ahubwo ikibazo ugezeyo Ego, sibyo aha, komeza. nta mudogiteri uhari ashwi urigishwa nande urigishwa na ukorera polisi umupolisi uri imbere Eh. ariko ababwira wenda yize mate iyi ndwara ni indwara umupolisi ufashe ijambo intambara. yize matematike undi yize ekonomi Sibyo. arimo arigisha ati byibuze indwara. ntibatubwiye uti uyu ni dogiteri afande runaka nyamwasa tuvuge n'undi dogiteri Eh. ariko ntabwo twamubonaga ni umupolisi ariko yize iby'ubuganga anavura no kwivura rero se abaganga bose byagasabye n'uwize epidemiology uko icyorezo gikura gikura ariko yigiye communication okay araje ahubwo noneho badukoreye indi tocya kuzana itangazamakuru oya buretse gato turageraho bashyizemo bafure muri stade icuranga publicity Munyarwanda irinde covid ni icyorezo ubu butumwa bw'umujyi wa Kigali Munyarwanda irinde covid ni icyorezo ubutumwa n'ubwo Munyarwanda irinde covid ni icyorezo bafure bakazigotesha mu kibuga hose wicayemo saa moya saa mbiri saa tatu byagezaga mu gitondo ya bafure ivuga ijwi rimwe wihebye byatangiye mbere utazi n'igisabwa ngo uve muri stade yego utazi n'igisabwa bakwirizagamo ukanararamo hari nabo bamaraga iminsi 5 bikiba muri KS cyangwa apakope ntibamaraga 5 nabyo byagiye iby'umunsi umwe byaje kuko muri kiye hari abagiye bamara iminsi 5 sibyo nahise bajya kumbwira ko atarigereza gute mugiyemo sibyo nta muganga wahageze reka sibyo nta waje ngo apime nta waje ngo abaze kandi niko abantu bifotorezaho twafasha guhamagara itangazamakuru twagize gute ukajya ngo ni ikindi kintu cyiza cyane itangazamakuru mbese byasaga nko kuvuga ngo twavumbuye ntabwo itangazamakuru bapfaga kurizana kubonetse wese dufasha umujyanama wa ministre dufasha umunyamakuru dufasha umuhanzi kamera sibyo ku buryo byarangiye ukabona ko harimo hari umukino w'ikirarane twafashe ngo umukinnyi w'Amavubi twafashe Olivier Karekezi harya we ntiyafashwemo uwo nibuka ni wa wundi wafatiye Rutsiro w'umuhanzi James King James ariko nabakayirebwa baraberekanye nabagatete ruhumuriza baraberekanye ba pasteur wareba ugasanga harimo no gusenya personalite z'abantu oui wese umuntu agaruka asubirayo ari wawe bari abantu ikintu uri kubahanira nabo ntibaracyumva hera no kuri aya mahoteli bafunze muri kino cyumweru iriya hoteli urambwira ngo abakiriya bayo burase turiho turaza sibyo gusenya personalite y'umuntu ni avuga ko ni bimwe mu bugizi bwa nabi bushobora kubaho ni ukubangamira uburenganzira bwa muntu n'umukinnyi sibyo uramuzi ko afite fame akina mu Mavubi uramuzi ko ari umuhanzi sibyo afite abamukuru umufatiye mu kintu cya contravention contravention nibikinara amafaranga 10,000 ntayatanga agenda nuko yatanga nkagenda ariko uzanye kamera nk'ibi byo gufunga abantu ngo batwaye banuka inzoga ukabafunga n'imodoka ukayifunga igipimo bapimisha niyo hagari ruhande rw'umupolisi ugasoma ukinyuguza ugacira bakagupima basanga wamwe anyway gusenya personalite z'abantu babantu n'ubundi ni inshuti za public kandi nturageza ku rwego wumvisha public ubundi hariya nuko nyine byararangiye cyangwa n'ubundi biracyanaza uriya unamufashe aho kugira ngo mwereke ngo twafashe runaka nk'uwavumbuye ingwe mufata umuhe mikoro uvuga uti Banyarwanda mwubahiriza amabwiriza none uko atanga ubutumwa mu ndirimbo ze no muri wa mukino yafutuye mwifashisha ahubwo kwigishiriza urica aho kuvuga ngo dore nguyu ni erega ni pingu hari pingu ariko amategeko y'ipingu avuga ngo iki bariha uwagize ati ufunze wese yambara ipingu
nibira wabwiraga ngo ntibari bafunze no gufungwa rero no gufungwa noneho tujye mu mashuri ufasha amashuri urayafunze yego sibyo kugira ngo abana badakwirakwiza ariko ufasha abana bawe bo bariho barakora graduation Kiriniriza yakoze graduation muri covid muri guma mu rugo hari nabigaga online ariko na Zarije yarazakomeje kwiga online sibyo bakomeje kwiga ariko abandi ntibari ariko no kuri radio Rwanda hacaga ibiganiro bya rero Rwanda z'abagira radio ni bangahe cyangwa igera hangahe uzagera Rusizi yishyira ibiganiro byari binaheze abanyarusizi na Nyamasheke batakira president ntabwo ino twumva radio ari amasomo ngo yaranahenze cyane rero kira kigo cyarinjije sibyo ni sefu yabyishyuye ariko ntawe uzi n'icyo yishyuriye ntabwo byabujije ko abana basubiye ku ishuri bahera aho bari umwana muri methodology yenda ntabwo nari nzi wari ukuriye programme muri UNICEF ariko nakwiye kujyana umbwira ari amafaranga yapfuye gusa ari kugaburira abana bashonje byari na menshi wigishiriza ku kibaho wigishiriza kuri televiziyo wakoze statistique usanga bigiriza igira bangahe mu Rwanda nta yari hari sibyo icyo nicyo cyokora amafaranga barayishyuye menshi ariko bituma na kira kigo cyongera cyatanze 13 mu kuva cyabaho abana bacu bari mu rugo turi kubireba abandi bashakiye uburyo biga banakomeza amasomo Rwanda nabyira bireba biri kuzamuka kandi uri kutubwira ngo abana bo ntibandura yego uri kutubwira ngo abana bo ntibazahaza none uri no kutubwira ngo iri muri Kigali raporo zihari iri muri Kigali ntingana n'iri Kirehe sibyo yego kucyo bi Kigali batabaretse gatoya Ikirehe bakiga byarabaye ariko byarabaye hari igihe Kigali yahagaze mu ntara biga ni nyuma yego ntabwo ari mu mizo ya mbere dusubira mu mashuri yego akabana bamaze umwaka bamerera ubwanwa mu rugo bamwe barashaka ahubwo se yasuye yabanganitse yasuye mbarwa bamwe bajya mu bundi buzima n'abarimu bashaka ibindi bakora tujya tubona bamwe barirukanwa mu kazi ngo abakozi aba naba bafatiwe mu rugo rw'umuntu bisha amabwiriza tayari no kubirukana ariko ibyo sinzi nsimamya ko umukoresha wakoze ibyo ntabwo kuko muri kontra ibyo ntibirimo kuva wafatiye mu ikosa ryo muri quartier ntabwo byuje n'akazi covid zamuka gutyo iraza ibyo ni bimwe tureba hakaba n'imyanzuro igifatwa ukumva nta logique wari sinzi aho ugeze ubu ngubu inkuru ejo bundi umujyi wa Kigali umaze gutanga itangazo ngo turarasa umwaka hashize iminsi ngahe bati kubera kwirinda covid nta mwaka turarasa mu kirere haba uretse kubeshya abasivili barasa umwaka gute ariko rero ntabwo ari amasasu federal artifice ntabwo ari isasu uko byagenda kose ibiturika nibyo ibiturika by'amabara wewe ujye uvuga n'ibiturika bitagira biri incolore nyine ibiturika nibyo mu biturika bizomwe burasubwa kurashisha amabara ariko basanzwe baburaza kuva 2005 bararashegira ngo reka tukemeze gutyo ariko kuvuga ngo duhagaritse kurasa umwaka kubera kwirinda covid turi muri zone y'iterabwoba sibyo yena ntago nzi uburyo babikategoriza b'umutekano kujya bava mu Rwanda ruri kuri yenda rero iteye akangahe yego sibyo ako ntago wambwira ngo ibintu biri guturika Bunia sibyo ni Kigali ibintu biri guturika Kampala sibyo turi delegado mu byihebe aho ni kuri bo bavuze mu byihebe oya ariko birihanira kandi mu Rwanda dufite imanza z'ibyihebe yego zabafashwe bagiye guturitsa utavuga n'uturitsa turamenya haturikije nde noneho upanze ngo guturitsa kuri zone 5 z'umujyi uranabitangaje cyane sibyo kandi ariko byarabaye ngira ngo 2019 cyangwa 2023 sizi niba narigeze kugwa ko ga story 2023 cyangwa kabiri irangira niba nibuka neza mu isoko ry'inyamiyaga
barabimbwiye umwana yafunze agakarito ka reteri Nyabisindu y'Inyanza yabaye ya Nyanza aragafunga neza ariko icyo gihe ari Nyabisindu aragafunga neza atereka hasi agafunga n'ikirenge aragakandagira ubundi gahita gaturika harya ngofero bayifatiye kuri arete umujyi wa Nyanza nyuma y'iminota 30 ari uzi impunzi zivuye Nyamiyaga muyira yose yari yagiye kandi zose n'abatari mu isoko baraje n'uwari mu murima yahise ahinguka kandi urumva katurikiye mu isoko ryose rirazamuka ariko umujyi wari urimo n'abatigeze bajya mu isoko bahunze ariko noneho zari zifite imbunda irasa amafuni kubera ko agakarito kwa wa mwana ati nzi ko runaka bayishenye amazu yose nta nimwe ikiriho barahagarara ku musozi ku ishyamba kwa depite niho bashinze imbunda zashinze imbunda bigaturika rero ntabwo niba turi muri zone y'iterambere muri periode y'ibiturika binyuranye y'ibihe ntabwo wakongeramo ibindi nicyo ushaka kuvuga ngo uri umujyi wa Kigali ugiye guturikiriza muri zone cyangwa eshanu umujyi urawugose uraturikije Bumbogo Convention Marriott harya rebero yari irimo cyangwa mu Kigali hari hengereyemo Marriott kuko muri 2019 Marriott ntiyari burya mu hagati ashobora guturikiramo ibindi yikitse mu kiza ariko experience dufite mu yindi myaka nta byabaye uko barasaga uko baturitsaga umwaka nta byaturikaga bitajyanye n'iyo ceremony indi myaka ntabwo twigeze tuba turi delegado ariko delegado delegado yihorere ahubwo wenda ntabwo twaburanishaga ibyihebe none se twigeze tuburanisha abantu bafashwe bashaka guturitsa umujyi byigeze bibaho turabafite kandi kuba tuburanisha nuko tubacumbikiye hafi nibura n'igihe bari mu nkiko nuko umushinjacyaha n'umugenzacyaha babonye ibimenyetso simusiga byo kuba baburana cyane ntabwo byari gukunda ahubwo yenda abaturage nabo niba babona kubwiraga ufashe umwanzuro uravuze shampiyona ntibaye ejo bundi ngo ariko ishobora kuba abakinnyi bakajya mu hoteli za bande buri mukinnyi icyumba cye ya masoko hoteli za bande urazindutse mu gitondo bajya bapimwa buri minota 40 mu masaha 48 inama y'abaminisitiri isohoye raporo isohoye imyanzuro tuyigiyemo burakirahindutse umunsi umwe ukurikira byita amazina inama y'abaminisitiri ngira ngo yabaye kuri 14 basohoka itangazo rya primature 19 asohoka irindi kandi byavugagamo byagomba gutangira gushyirwa mu bikorwa kuri Roventi umuturage buri cyo afata n'icyo ariko none ugasanga abantu bisunga ya myanzuro bakica amategeko cyane ongeraho cyane kuko imyanzuro ubundi imyanzuro y'inama y'abaminisitiri yisunga amategeko yego ntabwo ari amategeko yisunga imyanzuro isohotse ni urugero buri abasenateri bigeze gukora akantu k'ubuhanga cyane polisi yajyaga ifata imodoka yasibye umuganda ikayica 25 imodoka itwawe n'uwasibye umuganda kuko imodoka ntizikora imiganda oya bo bafata nk'imodoka yasibye umuganda icyo gihe bahanaga imodoka cyane sibyo oya na traffic niyo yajyaga mu muhanda gusiba umuganda byari ikosa rya traffic yabaga isibye umuganda bagaca 25 Rwanda uratenga noneho abasenateri barababaza ese ku itegeko ry'umuganda rihana ibiganda ari 5 kuki umuntu muca 25 igisubizo cyarabuze oya 25 ubwo ni iby'imodoka kandi wasibye umuganda ni umuntu hasibu ni umuntu sibyo ni nacyo cyaya amahoteli duhite tunakijyaho yego ni nacyo cyaya amahoteli aya mahoteli iyo tuyarebye uhana hoteli yakoze iki yakiri hoteli nk'izina Sherando cyangwa piripiri cyapa pirisi imiterere yaryo ushobora kwishinja imiterere yaryo igikoni gipfuye bidasakaye uburiri bubi salade yateye mu nda kurwara sibyo abakozi badashoboye sibyo
ariko kwakira abantu imiterere yaho buriya mu modoka habaho amakosa y'umushoferi n'ay'imodoka ubwo na hoteli yagombye kugira amakosa n'ay'abakozi izi za agence zitwara abantu burya ari contravention biyishyurira niyo company y'umushoferi niyo na company yego icyaha cy'imodoka ntabwo ushobora kujyana contravention mu mushoferi defo technique ni yande ni ya company wara sibyo mwamaye imodoka idafite controle nyambanye cyo controle nimwe muri bwishyu shavuga ko no muri hotel hagombye kuba defo technique sibyo nereka ni ibintu muri rusange none se jewe na Karegeyo turi mu Burayi leta iri kudushishikariza gushora imari mu Rwanda yego sibyo twishyize hamwe dushatse n'abandi tubaye 10 dushinze hoteli yego tishakiye manager sibyo yego Shego Diari yego dushinze hoteli Shego Diari dushyizemo manager dushyizemo abakozi sibyo manager ashwanye n'abakozi yego cyase mu buryo ubu ntibubahirije amabwiriza yego ufunze hoteli ku ikosa rya manager si inyubako ikoze nabi si igikoni gipfuye ngo twisuganye dutanga indi migabane si amatara yaka nabi amatara wavuze ngo barishyireho sorry sibyo ufunze hoteli ku ikosa rya manager Latifa haye umumotari moto ageze mu kabari ararwanya ufunze moto motari n'ubundi mu gitondo yatse undi moto nayo urayijyanye ashobora gusanga yirirwa afungisha mu moto gutyo bivuga ngo hari ukuntu turi kuryana nk'isenene twebwe bande abanyarwanda perezida nawe bivuze ngo uzishyira hamwe zikaryana zigacana amaboko uko gomeza nyine uyoboye RDB sibyo hari PSF irahari hari Minicom sibyo ubwo hari n'izindi nzego zose zireba umujyi wa Kigali izamwuka n'izindi zose zireba uko ibintu bigenda neza ufunze hoteli hafi 10 na zingahe mu mujyi wa Kigali sibyo uzishora mari ryakozwe igihugu kiri mu myenda ingana kuriya uzi ko imisoro hari ikimaze ugaciye amande bafunze urafunze uciye n'amande ku ndwara wananiwe mvuga ngo wananiwe kumvisha abantu mu buryo bugize ingamba muzijyanire ariko RDBC yananiwe kumvikanisha indwara icyayo n'uguhana gusa ibihumbi bagufunze ukwezi uzishyura n'ibihumbi 300 yo ntabwo ariyo yigisha indwara yo ireba amabwiriza gusa uretse gato turaza kwakomereza yego RDB ni leta yego sibyo mbese nta gitifu dogiteri nde rwabukungiye makuba Rwabukumba gitifu Rwabukumba Prenta ntegetse ngo yisanze mu bukwe sibyo dogiteri Rwabukumba gitifu wa Kimirongo bivuga ngo none reka twemeze ko inkura niyicuwa yiragiraga dufunga RDB bien sûr niko bimeze twemeze ko ibitera byajujubije abanyagatare Ishyorongi Burega twagumye gufunga RDB sibyo dufunga RDB twemeze ko meya byagaragaye ko akarere ke kanyereje dufunga akarere aho gufunga meya hari imitungo diteri yagaragaje ko yabuze twemeze ko Jire Ndamage nananirwa gusobanurira perezida ikibazo cy'umuturage bambuye inzu ye dufunga akarere ka Kicukiro guverineri nakora amakosa dufunga intara Ministeri nita RTD nita kora expropriation dufunge Minefro my god sibyo inzego z'ubutegetsi zagomba kumenya ko muri figure de style sizo ku cyo kintu bakita le contenu contre le contenu ubundi sibyo ugiye mu mategeko umunyamakosa ikigo gisigare zira hoteli zari zikwiye kwandikira umuvunyi n'inteko n'abandi bose bareba bakazirenganura niba watse tini namba sibyo tini namba RDB nibigenzura amahoteli hagombye kuba MOU basinyanye sibyo bakavuga ngo hoteli gukora isabwa ABCD none yazaza muri control yareba byabindi bavuze voilà noneho ABCD byafungisha manager
yego cyangwa abakozi voilà sibyo igikoni kigomba kugira amakaro hagomba kubigega by'amazi gufungisha manager si muri gereza no gufungisha akazi ke yego nyine ibihano by'akazi guhindura manager ibihano by'akazi kuri manager nkuko nanuza nkuko n'umuvunyi yaje kugenzura agasanga hari abakoze amakosa ntabwo yandikira akarere agafu yatanga urugero rworoshye ejo muri rebu haba kavuyo muri plasoma z'abarimu deje niyagiye se rebu igasigara ese rebu yari gufunga kuko plasoma yananiranye ntabwo byari sibyo twagombye kumenya ko leta niba yemeye ko ubucuruzi bwa hoteli nka Sherando bubaho ubucuruzi buri sacre nta cyaha bugira icyaha gikorwa n'abantu ba nyirabo kandi abantu barasimburwa hoteli igasigara nibo bagombye kubazwa uko byabera kose ntabwo Sherando kuva yabaho bimaze kugira abamanage barenga 10 ikindi gufunga kandi yo irahari ikindi gufunga ni umwanzuro wagombye kuba ari urukiko ubwo birasaba no kureba amabwiriza gufunga no guca amande bivahe bikagera hehe bigenwa nande kubwira ntago amabwiriza asimbura amategeko iyo washyizeho wemeje ko ikigo gihaye tin number ugihaye ubuzima gatozi ni hari responsibility limite ntacyo gipfana n'abagikoramo ntacyo gipfana n'abagize abo bashobora kuvaho kigakomeza nese Sherandi kwambuye wakwishyuza nyirayo wishyuza hoteli mu mitungo ya hoteli yego nyine sibyo ese none reka turebe neze nk'ubu wabaza moto ziri kuborera kuri polisi n'ibinyabiziga bihaborera wasanga icyakoze icyaha ari ikihe moto igira icyaha yo yitwaye magendu n'urumogi dufite abashomeri bangana gute moto igira icyaha iyo twaye ibitemewe gutwarwa ariko iyo uyitwaye yakoze icyaha arahanwa igasigara nabwo ishobora kwiyambazwa nk'ikimenyetso mu bushinjacyaha n'ubugenzacyaha funga hoteli dusipoze niba Sherando yari ifite muri stoke inkoko 100 ubu ziri kubura ibi bintu PSF bizabazwa nde PSF yari ikwiye gushakira ubudahangarwa isi PSF yo irakora uvuze PSF RDB Minicom PSF hagati y'ibingibi iragaragara bari gushaka uburyo ubudahangarwa bwa business ibe moto ibe modoka ibe butiki ibiduka je niba nasize umugore waje ariko attention Joseph je regrette kuba ubivuze uyu munsi kubera covid cyangwa naya mahoteli bafunze ubundi PSF nibiriho kuki igomba kugendera kuko bivuze ubundi hari gukora iki no kujya muri wa mujyumu abantu n'abanyamuryango bawe barafungirwa uko bishaki nta sukuve nta kopi y'information nk'amande babaciye je nibuka ko nigeze kujya kwishyura umwana muri stade baguha nimero ya bobo yanditse kuri nde mu polisi arabwiye yanditse ku karere warasubye usanga ari akarere ka Gasabo auditeur isa ari amafaranga uretse ari amafaranga leta uravuze abaturage bicaye aho gaho muri stade sibyo buri muntu 10 muri stade uri kubwira ngo bohereze kuri momo yego ntuzi ngo ni yandi none ntunazi ubushobozi bwabo bw'icyo babona cyangwa imibereho yabo kuko yashyizeho amande kuko yumvaga atazayacibwa we akurura uko ashaka niyo yayacibwa ntiyayabura uyashyiraho we afite ubushobozi ntabwo atekereza babandi abantu bashyiraho amande buriya baratwica cyane kuko abayashyiraho ntabwo bazahura ikibazo nayo ntabwo bazigera bahura nayo ariko kera kabaye birashoboka niba ayashyizeho muri iriya ntebe yicayemo nazayivamo se abadepite ntibigeze barwanya ariko abadepite ntabwo ari hafi ahijya ubabwira ntibigeze barwanya ko amande yo mu muhanda adahuye n'ubushobozi bw'abashoferi batwaye amamodoka sibyo ariko ubu haje kamera nabo zirabareba kandi bagomba kwishyura ariko inzego zibishinzwe ariko nashobora kuzava mu kazi akagura n'akamoto ziriya kamera ntago zifata imodoka za polisi ntizifata iza polisi n'iza gisirikare ntizifata iza giya ziba ziri mu kazi birumvikana ziba ziri mu kazi sure hagombye kuba rero imodoka ziri speciale za ziranzego dukomeze kuri ya momo ariko ntabwo urambwira wishyura kuri momo yandi bw'amande
abaturage nabyo baba babireba banyuzamo ijisho abayashyira amande y'umurengera agenwa n'icyo agenwa n'andi ajyahe kuko atakureba yego ushyizeho amande y'umuhanda kuko wumva ntaho azahurira nayo numanura ikirahure ukabwira umupolisi kuri depite nta kibazo ntabwo azakwandikira umuvuduko ariko kamera ubu iragupyatura nyine ukayatanga yenda abo barikingije n'ibikingiza nabo nibabona ko natwe twarenganye natwe dukeneye byubuza akavuduko gakeya ngo tugere iyo twajyaga bazatwongerera ariko none kagaruka baretse gatoya ntabwo bikingije avi manda y'udepite ni imyaka 5 ejo azagaruka be nkawe uko utakabaye aguciye umuze azaba atakiri muri nawe yagombye rero gushyigikira amategeko amubereye meza akiri umudepite na nyuma akamubera meza atakiri umudepite iyo baje mu buzima busanzwe akaba shoferi nka Joseph birabagaruka nyine amanda akamubana menshi kandi rero wishyuye 10,000 umuntu umupolisi yicaye hariya uri kugerayo yohereze kwiyimomo ari gushaka agapapuro mo miriho ntimanitse ku bikuta bya stade ntigize gute niri mu amazina y'iyo ari kuri ako gapapuro ariho ariko gukumva ibyo bintu arakagwayura yohereje izo momo neza abandi sibyo yenda tureke ijye ku karere ariko bikozwe nabi ariko reka nkubwire ntaza kubyibagirwa icyo covid nicyo cyorezo cya mbere mbonye cyaje nk'icyago ku isi n'ibihugu ariko nibwo bwa mbere mbonye epidemi iba source of income source de revenu umuntu akayifata kwinjiza kubera icyago kiraduteye natwe turiteye turashaka kwinjiza reba nk'iryo tangazo rya RDB iry'itanu 300 ntanaburamo miliyoni 3 no zanarenga nubwo mbere mbonye icyago cyinjiza amafaranga iyo bibaze RDB icamande siri base dokwa uhe nabandi bose ahubwo RDB ntabwo ari urwego rucamande ubundi ibi by'amande ni amakuba twahuye nayo voilà turasongana ubwo hoteli baramusonza ni amakuba twahuye kubera ko icyitwa amande giteganywa n'itegeko itegeko ubundi muri principe z'amategeko itegeko riteganya ibihano sibyo amande itegeko riteganya ibyaha sibyo yego hanyuma itegeko rigateganya ibihano nabyo amande na ça fait partie ibihano none se ibihano ni fine ni contravention yego ko kategorije ibyaha hari contravention hari délit na crime yego amande aza kuri contravention bigomba kuba biri mu itegeko RDBC yagendeye ku kihe buri ntabwo twicaye leta ntiyicaye ubishizwe wese yaba minisante yaba undi muntu ngo ikore urutonde rw'ibyaha iteganya bizakorwa muri covid sibyo bijye mu nteko biginje bice mwigaze ibyaha bizakorwa muri covid n'ibyaha byabyo tubidebateho twicare hasi tunabyirinda tubyemeze bice mwigaze ya leta buri wese amenye ngo nibigenda bitya nzahanisha umuntu arazinduka ngo udakingiye naya kandi no gukingiza n'ubushake contradiction ngo udakingiye bamuca amafaranga ntatega imodoka kandi barangiza ukavuga kutega imodoka kwideplasa ni uburenganzira ahabwa n'itegeko nshinga liberté de mouvement ni uburenganzira ahabwa n'itegeko nshinga kwikingiza washyizeho ko ari ubushake ariko utangiye gukwanira ko utarabikoze utaragize ubushake agomba guhana nashyizeho ko ari itegeko se nibyo byakagombye utaragize ubushake bamuhane savidi imyanzuro y'inama y'abaminisitiri sibyo hagombye kubaho abayisoma sibyo isoza ivuga neza ngo inzego bireba zizayishyira mu bikorwa sibyo hakabaho n'urwego ruhita rukora ibihano direct biteganywa kuzanyuranye n'iyo nama y'abaminisitiri yego nabyo bigasohorwa nabyo ariko hagombye no kuba ngira ngo na itangazamakuru na societe civile nayo yakagombye guhita avuga ngo ibi byemezo ntashobora kuvamo abicika mu kizamugani wawe barusahurira mu nduru bakiba ayo mafaranga y'amande cyangwa se hakabaho guhutaza uburenganzira bwabo reka ngo mu rugero rworoshye cyo kubwa amahirwe ngira ngo Carado executive wa Carado nyirawo ni Safari wabivuze ko gukingirwa koko bigomba kuba ubushake mu Rwanda shyaka nango ndashaka sinzi iby'abana we ni overall executive Safari Manuel IPRC ya Kigali yandikiye umukozi
dushingiye ku byemezo by'inama y'abaminisitiri biteganya ko abantu bose bagomba kwikingiza turagusezera ukaba waranze kwikingiza turakwirukanye na Rwanda Revenue yarabikoze hari nk'ibigo bitatu hane bari abakozi nibajya kurega bazajya kureba basange sibyo ntabwo ibyemezo by'inama y'abaminisitiri bisimbura amategeko na kontara bafite sinye avant cyokoze bishobora gutuma amategeko ahinduka yego ariko niyo bitasimbuye amategeko uramukozi najya kurega uti azatsinda najya kurega ntabwo bisimbura amategeko azatsinda urubanza cyane ariko tugira amahirwe hari abarimu hari nk'umwarimu muri Nyabihungira ngo ni Ruginama Benjamin yakubise yutani yari yanditse avuga ati sinzikingiza nyuma aza kwisubiraho ayongera yandika avuga ati nzagaruka mu kazi niyo mpamvu reka ngwe nk'urugero rwa Nyarwaya yambaye umwenda we urandura urongera urandura aho mesiyo yanyagiwe yego imvura ni bigezaho uburuhu burumeshe wavunika urabwenda we reba karuri yabagamo abantu bose babonye akabeshi babonye akavideo ni wa musaza wikingije agakingirwa hari abasirikare ikote yego sibyo umunsi yabonye ubuyobozi bwe buje kumuza hafi bwari bufite inshinge bari basanzwe umudugudu buriya yaramusura wasura hari yaba akaba yambara kuriya mu mudugudu ubuzima abantu bafite imyenda basagura oya habuzemo abantu bakiri bato se bamwambura ari akote bakaribesa bakarimugarura arikeye sibyo habuzemo abantu bamuha bodaboda aramutse asurwa ese aramutse asurwa habuzemo abantu bamwubakira habuzemo bamwogosha buriya bwanwa sibyo nguko yafashwaga cyangwa umusatsi habuzemo abantu bamufata bakavuga ati uyu ni umusaza mu yandi bagabasha vote imbaraga zashyizwe mu kumukingira kuki zitashyizwe mu kumwubakira ntabwo zigeze zishyirwa mu mibereho ye mbere ubuyobozi yamumenye muje mufite ishinge turubarura abana mwitwaje ishinge ariko ni umuntu yubaha inzu ye ajyamo ariko yego ko idacitse akametarike se akarekana kugikuru waho Nyarwaya wirukira mu nzu ye ariko babyarangiye bamukingiye nyire byoreze inzu yabonaga abantu bahungira ababuze birabitubika babihungira hehe bivuga ngo Nyarwaya tugiye kujyayo mu myaka 2-3 nishize sibyo bura twari kumuremera tukamuha sibyo isabune akamesa akuhagirwa ntawuzi icyo yariye ntawuzi icyo yanyweye umunsi yabonye ntawuzi niba kutamesa ari ukubura isabune cyangwa ari imbaraga nkeya zo umunsi yasuwe n'ubuyobozi ejo bundi nabonye polisi yakoze akantu keza cyane iremera abantu izanakomeza ireke guparedinga ni ukwica itegeko nshinga sibyo byibuze hari abapolisi bafite ibiseke sibyo yabahoraga rwose batoya byabaga muri umukecuru uri imbere bamwubakiye bagiye kumuha inzu abona abuzukuru be baje yes uwo mukecuru ntazumve ko hari abantu buri gihe bajyana amapingu bafunga bagira ubajije utwana two muri la quartier turi munsi y'imyaka 5 tubaza ngo muzabiki bakubwira abapolisi bavuga ko bazaba abapolisi oya buriya nuwakora icyaha cyangwa wakekwaho icyaha muri la quartier umupolisi naza bazamubona muri wa wundi wazanye igiseke yumve ko agiye kumugirira neza nibimuhama bamugumane nikitamuhama bamugarura ariko ntabwo baziruka ubutaha bazajya kuremera ntibazajyane pandagare nawe nakitwaye bari bambaye neza bagendaga banitonze ntabwo ariko n'ubundi ntabwo bagendaga nk'abaje gufata umuntu dufite izindi modoka nziza za polisi zifunze neza ariko zidafite ari amabara se z'abateye XL ziyafite ariko nziza n'abagusuye nabyo ntacyo karada ko nikazi ariko bari basaba ko nabikora by the way ndabyibuka ku gihe cy'abadege hari nabo akira umuvugizi ari nabo baremeye imirasire basanzwe babikora ejo bakoze igikorwa gifite imbaraga cyane
bakomereze hariya Oya, ariko ni guparedinga cyiza, babiri niyo babwira n'abandi banyarwanda bakomeza bakabana voilà urebye kiriya gikorwa bakoze bashobora no gukora fundraising ati mudutera inkunga polisi turimo turubakira abatishoboye namwe muyazana yanyu nako gace kara gace bari abana bari abakecuru bahiye bari ababubakiye bari abana b'abakobwa bakagenda bambaye uniform bafite ibiseke rwose hari ubajije umwana w'imyaka 5 uzaba iki yakubya nzamu polisi ubaje akana k'agakobwa ko muzi y'imyaka 5 uzaba iki nzamu polisi kazi kuko yabonye umutantine afite igiseke kwa Nyarwayo bahinguka yo kuriyo bakaguriye ariko gataga bakagakingira iyo abanze ibiseke birimo ibishyimbo n'amashaza keza none ishige zikaza nyuma akwumgo yahungiraga ariko operation sizimwe operation kwa Nyarwayo ubundi yari yihinzemo gutya yari yandi ubundi operation operation Nyarwayo yakozwe nande ariko urajya koko umuseve niba yaravuye mu bitaro ko atinya n'urushinge agize amahirwe akabona aho binjiranye ibiseke iwe hakinjirana ibisongoye ubwo Nyarwayo ari ibiseke kandi batwaye gutya umunsi yabonye ubuyobozi we bwari bufite inshinge mu ntoki kareke no kwabuze intege ngo nyuri nyuma y'igikari cyane oya nuko iriya nzu ifite umuryango umwe iyo igira uwo mu gikari nimero y'inkweto yambara nta mbaraga yari afite ntabwo yari kubasiga sibyo ariko iriya ni message yumvikana twakoze amakosa angana iki mu kiswe guhangana na covid twahemukiye abaturage bingana gute sibyo twabaciye amafaranga angana gute kandi n'ubundi ibihano bidasanzwe twabonye abagore bakubitwa Musanze babagaragura mu muhanda tubona motari baterura bashaka gushyira mu kiraro ubuyobozi aho kugira ngo bwakagukijije inkuru ya motari ibintu yari ahetse na moto ye iriya moto yajyaga mu kiraro kugira ngo igeze gukora ikiganiro sibyo abayobozi bo bari borohewe abayobozi bashyira mu bikorwa izi ngamba ntabwo baba borohewe kandi tuzumvira rimwe nicyo aho ibya covid Karenzo bagusabye gufunga ububari oya bisobanure neza uri Nyakarenzo inama ya guverinoma yabereye i Kigali yemeza ko ububari bufungwa Nyirakabari yabyumviye rimwe nawe gitifu mwese mubyumviye rimwe ubundi usibye ko tugira harya ni imiringi iri kwavuze cyangwa nibihazi itangazo ryasohotse ari Nyirakabari yabyumvise na gitifu arabyumva kuki bigombera ko gitifu ari buza kandi na Nyirakabari yabyumviye rimwe na gitifu sibyo ya gitifu aho rero gitifu ni umuyobozi yego nyine ahubwo ikibazo ariko na Nyirakabari yabwiwe ko bafunga ikibazo gihari niki higeze habaho team izenguruka Nyakarenzo ibaza ba Nyakarenzo ko covid ihagaze gutya yandura gutya ni ibiki biri wanyu ubona byayanduza ngo tubihagaye mico icyo gihe rero zaba zibaye leta nyinshi oya si leta nyinshi izi nama ya guverinoma yaba yavuze iki Nyakarenzo bakavuga ibindi none se ubu nzahinga icyayi mu mayaga kwibyumva mu gihinga amayaga nzahinga icyayi ariko Nyaruguru baragihinga ariko ntabwo ari amayaga nyine ni rwo rugero leta ihahisemo icyo nshaka kukubaza ni ukuvuga agaca kanaka ibibazo bihari ntabwo bisa n'ibirahandi n'ibiri muri aka sibyo noneho na ownership y'ibyemezo dufatirwa kuko ati dore isaba minisitiri bashyira biriya byemezo mu bikorwa kuko mu gitondo minisitiri yavuze guma mu rugo warazinduka koga akambara akajya ku kazi kumbuza kujya ku kazi mu kazi ke harimo kukubuza kukajyamo sibyo ntabwo mbyiramo uko kumbuza kwe kuba mwumva fresh mwumva byenge mwumva avuga ko minisitiri ibyo yavuze nibyo namutumye namubwiye ko kwani wacu kuguma mu rugo k'umuntu wa Kanjongo siko kuguma mu rugo k'umuntu wa Gahara muri Kirehe nibyo sibyo none se uburyo abana bazerera nijoro mu mayaga batembatembera ushaka kumutuma ikibiriti kwa runaka niko abegereye pariki bashobora kumutuma ikibiriti kwa runaka ntabwo bishoboka ingwese sibyo utimishyiraho kafyu irikora ariko n'ubundi ntabwo covid itaraza ntabwo abantu bararaga mu muhanda bagenda buri gace gafite amasaha karyamira voilà ku buryo ushobora kugera i Nyabihu
ugasanga na rogi zaryamye cyane ni urugero cyane sibyo ibyo navugaga ngo gitifu w'umurenge waruvuze aho bakubise abantu sibyo ari gusabwa gufunga ariko ntazi n'icyo ari bafungira n'abaturage ntibazi icyo ari bafungira ariko ntabwo bimwambura kuba umuntu nanone gushyira mu bikorwa ntibivuga gukora ibirenze umuntu ese hari amahugurwa yageze abona ya stress nicyo kibazo nyine ibyo ari gushyira mu bikorwa yabimenyera rimwe n'uri ari gukubita nicyo kibazo cya covid imyanzuro ituruka hejuru twese tukayumvira rimwe mu buryo bwagutse hakwiye kuba inyigo nshya ngiye nkurikije icyo mbona imyaka tumaze muri covid inzego z'ubuzima na leta bari bakwiye kureba inyigo nshya sibyo ndavuga ngo tukanasabana imbabazi ninde usaba imbabazi se twese kuko abaturage twanze kubahiriza amabwiriza na leta iduha amabwiriza aremereye ari na leta sibyo iduca amande tudafite ijya hejuru iranika aya nta leta iniga abaturage oya ntabwo ari ukuvuga ndavuga nguko nawe irakanda ijya hejuru irakanda kuko niba nyuma ya covid tuzahajera gute yaha muri biriya buzima twabayemo kuri isi kuko leta yizahoraho yego ariko se jyewe imibereho yangirira imite nirira imite nyine uyu munsi uri umuhinzi ejo uzaba umucuruzi cyangwa ube cyangwa n'usoza kariyeri utahe ntahe ariko leta izahoraho sibyo tuzumva kabineti isimburana cyane sibyo no kuvuga iyo hari umwanzuro wafashwe ubangamiye uburenganzira bwanjye ubangamiye imibereho yanjye tutanumvikanye ngo nanjye mushyire mu bikorwa n'imbaraga zanjye zose ntumva ownership yawo ukaza ari nk'igitugu ntugira uwawe nk'igitugu bimwe twavuga ngo inyakarenzo bakwiye kwicara bakareba ni ibiki biri hano minisante ikayisobanura mwa baturage mwe ni ibiki biri hano mubona byakwanduza byakwirakwiza covid ABCD sibyo tugiye gufata izi ngamba zikaba included mu zindi ingamba zikaba adapte kuri zone iyi yego sibyo ariko rero niba zifashwe gutyo leta ikankerereza mu rugendo rw'iterambere n'abana banjye bari busigare kandi babigire imyumvire itandukanye kuri leta yabo raporo izasohoka dufite ko dufite ikibazo cy'imirire mibi tuzagira abana batishuri tuzagira amayibobo zuzuye igande bavuga ko kwiga ntacyo bikimaze n'ubundi na papa nabonaga bamubuza kujya ku kazi kandi yarize kubera za ngamba zose zagiye zihoberana uragira uti yagukanze ntibintu tutagize mu abantu kandi ntabwo ari byiza kuba ubu leta yaravuze ngo 30% bijya ku kazi ngo nibajye ku kazi 70 hama mu rugo ariko bose 100% bahurira ku kabari n'umugoroba ariko ntabwo ubwo bandurira ku kazi nyine nibyo ndi kukubwira ubu uri kwipimisha ibigo biri gutanga iminsi 3 sibyo nk'ubu tuvugane leta tuzituye tukigira ku kazi byabiki tukajyamo n'ubundi hakwiye kujyaho amabwiriza avuga ngo niba wumvise ibimenyetso itware gutya sesa ariko ibindi ubuzima bukomeza indwara nyigira iyanjye yego itware gutya ariko abaturage baragerageza nuko hagine hazamo kuremererwa n'imyanzuro byo nkuko twabivuze ariko baragerageza sibyo twari dukwiye rero ibi ni isomo rikomeye ryo kuvuga ngo umuturage apfana iki n'ibyemezo bimufatirwa niba umuntu ari kwanga urukingo ruhenze kuriya ibihugu hirya no hino biririra byabuze ariko ugasanga umuntu ararwihira ariko umuturage nawe afite une certaine raison niba urukingo ruhenze bakarumuhera ubuntu kwipimisha mu zuru bya 3 byo akabyishyura izo mpuwe zirafituruka ku zuru byabaye 3 oya 5 kira kinini ngo ni kucyo urukingo ruhenze ni ubuntu kwipimisha ya inkingo leta nizo zizigura ahantu hose gukingirwa byishyuzwa okay nizi tubona z'igituntu z'abana batera impinja ariko hepatite barishyura hepatite irishyura hepatite nuko ari hasi iki hasi gute aturira hasi Ntabwo tugize hasi igitishyura oya no mu byagira
none se dukora abadepatite yitiranye n'urukingo rw'akabebe ariko se wa muganga wadurira muri tikutiku hepatite ntabwo ari iya bose ntabwo ari iya bose niyo abakoresha hasi urumva rero hari hakwiye kubaho navuga ngo assessment abaturage twitwaye gute leta yitwaye gute n'abayihagarariye bitwaye gute hari leta ifata ibyemezo kuba twegerejwe ubuyobozi twakoranye nabwo gute ko nabwo twabonye bushyira ibivuye hejuru bakabyitwaramo buri muntu uko abyishakira ukubita uhutaza urya ruswa ayo mande ibyo byose amande atazwi kuza ku kabari mu kanigo utazi naho ajya niyo momo ntabwo urambwira nyirayo ariko uzi kunegosiya amande gitifu akaza mu kabageninga ngo ngucire iry'itanu ndabona vende ntacyo yagira tarani ubwo niyo ngo waba ukiri ubuyobozi nta leta igereka nta leta igereka ntayijya mu bici sibyo ubwo ntabwo wakiririye imaje ye yamaze guhinduka ubu nta kigaragara nk'uhagarariye ariko icyituhutirwa leta ikwiye kudukorera ni ukwicara hasi ababishinzwe bakavuga ngo dukurikije covid uko imeze no mu bihe bizaza byibuze muri uyu mwaka cyangwa imyaka ibiri iri imbere ibyaha abantu bashobora gukora ni ibi ibihano byabyo ni ibi ku nzego zose wagifatirwamo ukabubizi gusa n'uwanzuye se ikindi se tubona twasoza tukatugeze kuri akorwa iki nyine nicyo okay nicyo ngicyo abantu bamenye tukamenya RDB yo kuzinduka wenda gucira ijana wenda gucira 5 wahagaritse icyumweru wahagaritse ukwezi atatu no salo utanditse ngo wenda kubera igikosa niri no kandi uri cyo wasezeranyije abantu karege bagifata mu mutwe cyane rwose abagabo badusezeranyije leta igendera ku mategeko yego ariko covid yaje itunguranye ngiye icyo narumva neza wenda tuzongera tukagarukaho n'abandi bagomba kudufasha nuko covid yahindutse source of income kuvuga ngo icyago cyaduteye none turimo turinjiza amafaranga ku cyago ese umuturage apfanye imiti na leta ubu n'inzige niziza tuzazishaka uburyo tuzikuramo amafaranga agaragara mu murima wawe na nyiragongo niruka ubwo tuzashaka uburyo twinjiza amafaranga from nyiragongo no kameme reka leta nidukoreye icyo tukamenya ko business risacre moto zose zafashwe na polisi zikarekurwa hagahigwa bakoze ibyaha byazo hoteli zifunze zigafungurwa hagakurikiranwa abazicunga bagahanwa business bagakurikiranwa bana guhanwa kureba ni giye niba nasigaye kubana umugore wanjye agakorera ikosa kuri butiki urafunga urugo urafunga butiki ushaka iki handi umugore umugore ariko abana barya yes ashobora no kubikora bishaka nibyo birumvikana le contenu contre le contenant manza ariyo metaphore kariyereka dusoze twasoza rwose kadusoze twibutsa abantu ko amakaro meza ni ku Ikaro Plaza imbere ya gare ya Remera unyuze munsi ya station imbere hari inzu bita Ikaro Plaza yego amakaro azanwa na Ceramic na Credo Ceramics Credo Ceramics bafite amakaro meza cyane n'ibindi bikoresho byo mu nzu ibya douche amarangete n'amarangi meza cyane niba uri kurangiza inzu yawe ni hariya abagabo bafite ibikoresho ariko dusoze dusaba abantu gukomeza kubahiriza amabwiriza zari muri zira miliyoni zitari ikingiza yarya nizinga bikingiza ariko ntabwo ari benshi cyane niba dufite zirindwi n'igice zafashe doze ya mbere ubundi giye gurikije ira mibare nta muntu duhuriye ku kabari bagobye kuba tarikingije kiretse niba hari abazayirwa baje bakikingiza bagataha nabo bakingirwa abarundi bakikingiza bagataha nabo bakingirwa ariko dufite abari munsi ya 12 batarakingirwa ariko ikindi twibeshyaho nuko ntago hakingirwa abanyarwanda n'abaturarwanda ubundi ra raporo bazahindure gato abaturarwanda bamaze gukingirwa kuko impunzi zari zarakingiwe ubu yego abagenda abatuye Goma abatuye Gisenyi bavigoma barakingiwe bahanyuze bashobora kurangiza inkingo byose ni imibare muri rusange si bibi cyane ariko igisigaye iyo mibare isigaye ubwo yiganjemo abari munsi ya 12 kandi bajya mu tubari igisigaye ni kugira ngo no mu isoko ntibajyamo ubundi bafashe ingamba zo kwigisha societe
wibanira nk'uwigiye nk'uwizi cyane rwose ntabwo ari byane byo kohereza abana kwiga ntujyeyo ukajya utavuga ugasanga so yirirwa avuga ngo malariya yanduzwa n'ibisheke ngo by'inkeneke kandi umwana yize ibindi yize ko ari umubu nta kubeshyuza aricecekera ariko ntabwo bimuza no kurya igisheke cyangwa kujya mu niba tubona batarikingije niba covid twarayisobanuye nabi niba twarabonyemo inzego nyinshi zigongana niba twarabonye uburyo bwo gusobanura uburyo bwo guhiga amafaranga kurusha gufasha abantu kutarwara kandi iri kuyabahigamo n'ubundi bamaze igihe badakora no gusonga no guterwa ukitera no guterwa ukitera bigezaho abantu bagashyigikira urengano uwo bise ko arengana cyane bigezaho abantu ariko urumva abantu abatakaje akazi amashuri arafunze amahoteli ntakora 100% none ahubwo wowe nibuzanye n'amanda atarigeze abaho muri icyo gihe mu bihe bizima uruzi yari amandi yabaho muri bya bihe bizima abantu bafunguraga hari n'ibisope hoteli yacuranze igisope wiciye 300 igakomeza igakora nta kibazo cyaba kirimo ariko reba iri kwakira muwatsiye irakira abakiriya babanje kwipimisha batanze andi mafaranga uyiciye n'amandi urumva n'amande gusa yifunze urayifunze wiciye n'amandi yifunze hoteli amezi 3 ubumva uzasanga imeze ite ayo mande sazava ikora ikinzi nako ikinzi idakora oya mande yatanga muyo wakoreye buriya se voilà none ndi bari gukora ariko ibyo byose ni igiteranyo nubona umuntu utikingiza no kudashira amakenga leta ni kutumva neza uruhare rwa agakino undi uruhe mukino uriho mfite uruhare mwiruhe mw'iyi ndwara ndi source of income cyangwa ndi umuntu bari kurinda indwara ni source de revenu source de revenu sibyo karege kiriya gipimo cya covid twishyuraga 10 imbere bakirangura bitatu rapide bakirangura bitatu abageze baradohora ariko bashyira kuri bitatu hashize igihe kingana iki kishi cyane nyina y'ingenzi amaze kuvamo sibyo se nakubwiraga nyine ko bari abadamu bafe nkunda kubivuga ariko ntabwo ari ukugira bari abadamu bambuka umupaka buri gitondo bagigoma c'est parce que batagiye igoma ntibabaho kandi ubaciye bitanu bya buri masaha 72 ntibayabona barabadora babashyira iminsi 10 bitanu ni 10 mu kwezi ukabura pimwe kubera iki ibiratunze bitanu ntibabibona mu buri minsi 3 sibyo none se twe tuziriki mwebwe ibyo mukora nyine birarenze kuki ufata ubukwe bw'abantu bita Katarara ukuvuga ubukwe bwose bwipimishe gwasaza abageni muri Nyanza abo ngabo bari hanyuma y'abagabo Katarara bahingaga igishanga ubu ntibakikiri abo bari hanyuma yabari abadamu bambuka bagigo kugira ngo babone bitanu ariko ubwo babuza abavugizi ngirago sibyo uwa Katarara bamusaba ko bose bipimisha uwambuka muri rusange twemeranwe principe y'uko imiyoborere myiza ni ibyemeza abaturage bagize mu ruhare bumva oya para kugira uruhare bakabanza bakabyumva ibi bakorerwa babigira mu ruhare covid icyo twaragitsinzwe turacyatsindwa bitanihira icya kabiri ni nayo mpamvu ubona abantu urukingo avuga ati nta gushira amakenga ku rukingo kuko n'ibindi wamukoreye ntiyagushize ararufata akaba yicaye muri stade yohereza amafaranga kuri momo arataha yaricaye abona momo itanditari ikirangantego cy'igihugu wamubuje kugenda wowe ugenda yego ahaza wowe ucuruza uza kunywa yego voilà yego akabari ngo gafunge 2:00 ariko akabari kagize gate 2:00 abamwe bagomba kuba batashye ibindi bikaba bikora ababishinzwe badufashije ibintu bibiri ibiba bikisunga amategeko voilà yaba dahari bakayihutisha kijya twavugaga ngo dukora assessment y'ibyaha dushobora kuzakora bisa na covid bishingiye kuri covid bishingiye ku mibereho covid yatwempoje voilà n'ibihano byabyo tukareka kwitekereza ngo nyakirikara ujye ukirinda uzi ngo naya ari amahoteli baciye za 300 iyo niba byari bizwi nayo yari kwitwara uvanyemo rukoro ibindi byose ndabikunda iyo umupolisi afashe uradepashije yego rwose arukoro niho mutumvikana niho tutumvikana ya minsi 5 iyo yimurekaye nagiye 5 wowe n'imodoka ndavuga ku bihano iriya minsi 5 ni toca kuza gutwara imodoka yigenza ukabyishyurira
kuzana imodoka igenda ikaza gutwara indi yigenza ni uguhombya abantu nayo bakayifunga umuntu bakamufunga n'imodoka bakayifunga hanyoye ndetse hanyoye imodoka hanyoye itegeko riteganya ibintu bizwi ibindi byo kongeraho ni ugutocaringa abantu ni ukubababaza no kubaha ibihano bibabaza twumva harya ubwo butumwa bugeneye nde ariko ku bijyanye n'inzego zose muri rusange izishyiraho amategeko izubahiriza amategeko amategeko abereyeho twese niba ugiye umupolisi amfashe mba mbizi ko niba ndepashije nabi nta mpaka udepashije nabi nta mpaka sibyo aranyandikira mba nzi igihano ngiye kuhanirwa sibyo mba nzi ko n'iminsi 3 y'akazi nishira hazajyaho amande y'10 urabizi warabyakiriye ibyo nta discussion n'umupolisi ariwe biramworohereje mu kazi ke nanjye biranyorohereje kuko nzi icyaha nkoze niba agiye inyuma akasanga itara ntiryaka ry'imodoka cyangwa akanyakije cye nkayibura iyo ni defo mécanique ni 1010 ndayaza arayanyandikira urashaka rero ibindi byose bimenyekane turi muri leta ijijutse turi kujijura abaturage turi gushyira amashuri hirya no hino ngo abantu bige uri kubahana bya gakondo ku buryo batabyumva niyo mpamvu uwo wakabaje injijuke yahita atari ko nyakura monsieur le savant ibi bishingiye kuki nanjye nabyumvise gutyo sibyo niyo mpamvu uza n'urukingo ruri scientifique abantu bararwanze ariko les scientifique nta ruhare bagira mu kurukingira nyine iri bajijuye abantu byo nakubwira gabanya gakondo gabanya kamere ese nyine ko aribyo twavuze nyine covid ko ari indwara inkingo zikaba ziri scientifique uruhare rw'abaganga n'abascientifique ruragaragara muri iyi nkubiri urababona niba omicron itari kuduzahaza nukwenda twikingije yego sibyo nuko twikingije niba barakoze ubushakashatsi bakarwemeza ku rwego rw'isi OMS karwemeza jewe ndinde wo kuruhakana urukingo se hari ingingo ariko zigira dute habanje AstraZeneca mu bubiri ndavuga Bwongereza Johnson nayo haza na campaign inganda zirwanya izindi voilà alors garukira abantu rero niba inganda ku rwego rw'isi nazo zirwanyana n'ahandi ntibizoro karege tujye turaburetse gato niba OMS yakoze raporo ikemeza urukingo niba twemera leta ikazana inkingo sibyo yego zemejwe na OMS yego leta ikavuga iti nimwe zitera abaturage bacu yego sibyo yego leta ishobora gufata igice kimwe cy'abaturage ni mugende mu rwanirira abandi batabimura bakabafata kandi bazi ko harimo n'abazagwamo ndavuga nk'igisirikare n'urugero ikazana inkingo kuzanga no kubikigana sibyo ariko sabazanze leta ifite uruhe ruhare ku mpamvu bazanze iyo yarababaniye yarabasobanuriye yo ibyikora biri scientifique yibyikora biri mu mategeko kuko umuhuza itemira hagati y'abaturage na leta na amategeko voilà suko gitifu yaramutse suko madamu Kiyama Kamanzi yaramutse suko telefone yitabye mubwiye ni amategeko kandi amategeko ntayanditse niba turi gukwirakwiza amashuri niba turi gushyira hirya no hino amashuri reka dushaka ko abantu biga no kujya abantu nyine bagendere bajijuke bora reka dukore ibintu kujijuka rero ntabwo ari ukuvuga ngo burakeye urabyukira ibumoso burakeye byukira iburyo utazi impamvu niyo mpamvu rero tuvuga ngo nihabeho amategeko agenga ikintu icyo ari cyo cyose gitegurwe gishakirwa umwanya cyo guhugirwa kitari ibyo abaturage badashize amakenga leta niba birusha intambara oya ntabwo ari intambara ahubwo n'igihe izaza ni byiza ishobora kuzajya ejo bundi ikatuzanira nka pate jaune irwanya bwaki kubera ko tutashize amakenga inkingo na pate jaune tukayikwepa inzara ikatwica dore uruvuga ngo iyo haje urwo rwikekwe rwo kudacirana amakenga n'ikiza umuturage ashobora kukigiraho buradoferi nk'uriya nyarwaye niba yabaraje bazana urukingo ku ngufu uzi ko ushobora kuzamushyira na cya giseke twavugaga nacyo akagikwepa ati ndabamenyereye
no kirimi igomba kuba nziza. Umupolisi yigeze kumfata ndavuga ntihangane gato tuvuganire hanze ndi kumwe n'abana njya hanze turavugana stili nyina arampana ninjye abana barambwira ngo papa umupolisi mwavuganaga ibiki ntitwaganiraga turaziranye yakorenze ko agafuka k'umuceri kagiye nk'uko bavuga uti ejo muzarya umugati udasize yararize ko agafuka k'umuceri kagiye ariko urumva si byiza ko abana bafata imaje ya polisi nk'urwego rutuma batarya mu rugo ariko si na byiza ko by'abana babona ndi ntare mu rugo si na byiza ko ngaraguza agati ngo babona ko ubutwaraga gute wagisaza we ariko barubaha nawe urugero rero leta niba abaturage tuyifata nk'umubyeyi tuyifata nk'itureberera birasaba ko itwereka nk'iyaturekura tukagwa birasaba ko rero guhuzagurika kuvamo tubashimire rero mwa bakunzi b'umuryango TV abatarikingiza mwikingize mwikingize kandi ingamba zo kwirinda tuzikomeze ariko na leta ishyiremo imiyaga cyane ishyiremo imiyaga cyangwa se ifate ingamba zi amafoza yarorohewe ejo bundi asohoka mu bitashoka avuga atoya timujye hanze gukora ati nkurikije uko nayumvise ibyo ntiyabivuze ariko timujye hanze gukora ariko nibyo ibihe byiza aho muri hose gihari Joseph akuzwe umuremyi nanjye Karegeya Jean Baptiste Omar yego muraho waba uri kubaka cyangwa se gusana ukaba ukeneye ibikoresho byo kurangiza inzu yawe mu mucyo utangaje Credo Ceramics nicyo gisubizo cyawe. Credo Ceramics bafitiye amakaro meza y'ubwoko bwose utasanga ahandi harimo n'ayamamaye ku isi hose ya Sagi Ceramics. Tubafite n'ibindi bikoresho by'ubwubatsi birimo amarangi meza ndetse n'imashini ziyavanga mu mabara yose wakwifuza. Tubafite plafo za rangete, douche na toilette byose byiza cyane. Dusanga imbere ya gare ya Remera unyuze mu muhanda uri munsi ya station ku nyubako ya Icaro Plaza. Waduhamagara kandi kuri 0788 82 50 46. Ikirenze kuri ibyo turanabatwaza.